nkaho neza nongeye kubaha ikaze kuri YouTube channel yanjye. Uyu munsi rero nifuje kubereka uburyo njya ntegura inkoko zizwi nka chicken tikka masala ntakoresheje ibirungo byose byabugenewe. Ushobora rero kwibaza impamvu nakoresha ibirungo byose, ariko burya mu guteka biba byiza iyo ukoresheje ibirungo ukunda kandi ibirungo washobora kurya. Urugero, niba udakunda urusenda, kandi muri ibyo birungo byo gutegura iyo sosi hakaba harimo urusenda kandi utarushoboye, bikaba byakunanira. Rero biba byiza iyo ukoresheje ibirungo ukunda, akaba ari byo uteguza amafunguro yawe. Mbere yo gutangira rero ushobora kwibaza ese chicken tikka masala ni iki? Ariko chicken tikka masala ni isosi imwe mu masosi y'Abahinde, akaba ari isosi ikundwa cyane n'Abahinde ndetse n'abandi bantu bagiye batandukanye. Niyo mpamvu rero nifuje kubasangiza uburyo njya ntekamo chicken tikka masala yanjye ntucikwe. Mu gutangira rero gutegura amafunguro yacu, ndakenera inkoko zitarimo amagufa, ndakenera kandi na heavy cream na sauce tomate ushobora gukoresha iyo ari yo yose, ndakenera kandi na tangawizi ndetse na tungurusumu, ndakenera kandi na adobo cya kirungo nkunda cyane gukoresha, ndakenera n'ibitunguru ariko biri mu bwoko bwa powder. Ndakenera umunyu usanzwe, hanyuma ndakenera na turmeric, ikirungo cyiza cyo mu nkoko, ndakenera kandi na cumin, ikirungo nacyo wakoresha mu nkoko, ndakenera kandi na beurre, ushobora gukoresha beurre iyo ari yo yose, ndakenera kandi na Greek yogurt. Impamvu mpitamo gukoresha Greek yogurt, nta sukari ibamo. Ndatangira rero gukata inkoko zanjye, ushobora kuzikata mu buryo wowe wifuza bitewe n'abantu uza kugaburira uko bangana. Ndakurikizaho rero koza inyama zanjye nk'ibisanzwe mu buryo bwo kwizera ko amafunguro yacu asukuye. Iyo rero umaze koza inkoko, uzishyira ahantu uri buze kuzitunganyiriza mu gihe urimo urazisiga ibirungo. Mu gutangira rero gutegura ibirungo ndi buze gusiga ku nkoko, ndatangira kuri tungurusumu. Tungurusumu rero mu buryo bwo kwirinda ko yagaragara cyane mu biryo ndayirapa, hanyuma nkakurikizaho tangawizi. Tangawizi nayo nkuraho agace gatoya mu buryo bwo kwirinda ko tangawizi yaba nyinshi mu biryo, nayo nkayirapa nkayivanga na tungurusumu. Nyuma rero yo gutegura tungurusumu na tangawizi, ndakurikiza gushiramo yogurt. Yogurt nk'uko nabibabwiye mbere, nkoresha Greek yogurt mu buryo bwo kwirinda ko amafunguro yacu yaba arimo isukari nyinshi. Ushobora rero kwibaza ingano ya yogurt uri buze gukoresha, ariko biterwa n'inyama uri buze guteka uburyo zingana. Njyewe uyu munsi nahisemo gukoresha yawurute imwe, ariyo ingana nk'ibiyiko bibiri binini. Rero ndatangira nkafata yawurute nkayisiga mu nyama zanjye. Iyo wamaze gusukura intoki, ushobora gusiga gukoresha intoki cyangwa se ukaba ushobora gukoresha ikiyiko, byaterwa n'uburyo ushaka gusigamo, uburyo bwakorohera ubwo ari bwo bwose. Thank you.
Iyo rero tumaze gushiraho ibirungo, dukurikizaho kuvanga, ukavanga neza kugira ngo bya birungo twashyizeho bikwirwe ku nyama zose. Nyuma yo kuzitunganya rero ufata akantu akariko kose ukazipfundikira, ushobora gukoresha papier aluminium, ushobora gukoresha umufuniko aho wazivangiye, icyo ari cyo cyose zapfundikirwa kugira ngo ubukonje bubashe kwinjiramo neza, ubundi ukazishyira muri frigo nk'iminota 15. Iyo rero isafuriya yawe imaze gushyuha, utangira gushyira hejuru utuvuta dukeya, hanyuma ugategereza ko amavuta ashya kugira ngo utangire guteka inyama zawe. Iyo rero inkoko zimaze gufata irindi bara zisa nk'aho zashiririye, ziba zahiye kandi zahiye neza, ubu noneho uba ushobora kuba wazarura. Ipanu cyangwa se isafuriya wakarangiyemo inyama ni nayo ikoresha mu gukora isosi, kuko kuriya isa nk'aho yashiririye, bibifasha gukora isosi kandi isosi nziza cyane. Tangira rero gukora isosi, ushiramo ikiyiko kimwe cya beurre, turashyiramo kandi na tangawizi ndetse na tungurusumu. Shyiramo rero n'akayiko kamwe gatoya k'ikirungo cya cumin, dushyiremo kandi n'igitunguru, igitunguru cyacu kiri mu bwoko bw'ifu, nabwo dushyiremo akayiko kamwe gatoya, hanyuma tugenda dushyiramo utuzi duke duke mu buryo bwo kwirinda ko byadushirirana. Turashyiramo nanone cya kirungo cyo mu nkoko cyitwa turmeric, turashyiramo akayiko kamwe gatoya, nako karahagije. Turashyiramo umunyu, washyiramo umunyu wowe ukunda, umunyu ushobora kurya. Nkoresha ibiyiko binini bibiri bya sosi tomate kugira ngo nirinde ko isosi yanjye iza ifitemo sosi tomate nyinshi. Mu kugabanya sosi tomate rero mu isosi, ugenda ushyiramo utuzi, ushobora gushyiramo nk'iminota 5 kugira ngo sosi tomate yawe uyihe umwanya uhagije wo gushya. Iyo sosi tomate rero imaze gushya, nifashisha heavy cream mu gukora chicken tikka masala yanjye. Nkoresha rero kimwe cya kabiri cy'igikombe cya heavy cream. Iyo rero umaze gutegura isosi yawe, utegereza iminota 15 cyangwa se 20 kugira ngo isosi yacu ibe imaze gushya. Abantu rero bashobora kwibaza ikino sosi warishanya nacyo cyangwa se icyo byajyana, ushobora kuyirisha umuceri cyangwa se ukaba wayirisha capati. Mwakoze rero kubana nanjye, mugire ibihe byiza.